Uriya musaza neza, witegereje neza ko ikofi ari nayo cyangwa bya bindi byo? Ari nayo, ari gutya. Urabizi, uzana ibintu byo kwirirwa unjarwa unjarwa unshyira. Ariko wagisaza, mbanza uri umuhehesi. Hehe se? Oya, ntabwo ndumeze. Ahubwo si uyu mukobwa uramuzi? Imihanda aca he? Imihanda ko bambona bayigize mishya, naherukaga ari igitaka aho hose, ndaca he? Nk'uko byaba hasi. Imihanda yabaye imihanda, hashyizemo utubuye hose. Ucuze twacaga ibumoso ni iburyo. Reka ndebe ko mvuze ko ari akana kaze kanyobore. Bata! Ngwino hano, ngwino hano. Bite shaka do? Urambaza icyo wagisaza? Urabona ndi ishati ya shapiri. Ni kuba mwana we. Icyo kinyabupfura ni bwoko ki? Byantoje se? Harya ngo abana ntawe uzajya ubabaza bimwe cyangwa ngo abayoboze. None ko wanyoboje? Niko mwa. Icyo se ni ikinyabupfura kinahara? Jeje n'ahangaha ntembera ndakubonye ngo nkwifashishe, none utangiye kumbwira ibyo ngibyo. Ko yaho yacururuka tuganire, mwana wanjye. Erega uri nk'umwuzukuru wanjye. Cururuka, cururuka. Maze nta naho nkuzi. Kuba utanzi ntabwo bivuze ko utamfasha. Dore ngeze ahangaha nari ndi kuza kureba umuhungu wanjye, ariko ndahageze nsanga imihanda barayihinduye. Ahubwo se hano hari agahira gatoya twacishagamo inka zigisha zijya none ndabona barahinduye imihanda, none uri kunshwishwiriza gutyo. Ko mba wari umushumba, ibyo ngibyo uzabijyane Sake. Wa mwana we, nubwo nshaje uranyohereza Sake se ndajya gusaka bakayiki? Yewe narihaye wa mwana we, nubwo ubona iminsi iri kugenda inyirukansa, ariko ntacyo nari mbaye. Jya gukama inka, jya gukama inka, genda wowe. Ahaha, nyamara ndabona nta n'umuhondo wabonye. Ahubwo se wa mwana we, ahangaha ndashaka kugera kuri wa muhungu wanjye witwa Rupangu w'umukire, uramuzi? Yewe, uwo nguwo yabaye marine kera. Ni umusirikare se? Yeye, umusirikare. Ba bandi biva mu isoko we. Iba mu isoko? Wimubeshyira sha, umuhungu wanjye yavuye cyokoze yakundaga ibintu by'igisirikare, bivuga rero ngo areba ubwo ngubwo ashinzwe umutekano, ashobora kuba ashinzwe rya soko Igisirikare ry'iwanyu. cyo mu isoko wowe. Mu isoko nyine ni umusirikare. Kwiba. Yiba iki se? Ubu ni umukire, ndabizi byanze bikunze, kuko amaze imyaka nk'itatu adahari. Yiba. Yiba si ibiki kandi? Imyaka Oya. 3 yiba. Oya, wimubeshyera, wimubeshyera wa mwana we, wimubeshyera. Aho ngaho ntabwo ndi bubyumve kimwe nawe. Umuhungu wanjye Rupangu yavuye mu rugo avuga ko agiye mu gisirikare. Ahubwo mbwira neza, igipangu cye ni ikihe muri ibi ngibi? Yewe, nakubwira ngo igipangu cye ni mu biraro. Ntabwo yabinkora, ntabwo yabinkora. Kandi yarabigukoze kera. Ubusa, oya, oya, ntabwo yabinkora. Kubera iki se? Aho mu biraro aba wahanyereka? Si ukuhakwereka, ahubwo ndahakugeza. Hangeze, hangeze. Ahubwo sha, wa mwana we, ubwo harya unywa iki? Igikoma? Igikoma njye urabona ndi umunyacyaha? Gende, genda uhangeze, genda ubu ukumva. Ariko urampe. Nta kibazo rwose. Se ko waje kureba umuhungu wawe, waje kurangana abakobwa b'abandi? Have, have, sigaho wa mwana. Uyu mwana yanyweye ishyushyu mba. Ariko wagisaza, mbanza uri umuhehesi. Hehe se? Oya, ntabwo ndumeze. Ahubwo si uyu mukobwa uramuzi? Nuriya ndamuzi, ni ba bandi bacuruza imibiri. Yatugurisha se? Eh? Yatugurisha? Mama, mama, mumpamagarire, mumpamagarire, mumpamagarire. Curuza umubiri. Peti kanza gutera pisi man. Abasazi bugumye handaje. Muraziranye se? Turazi. Tebuka ungezeyo. Ariko inaha harahindutse we. Petit frère. Meze ute sha ndogo wanjye? Meze ute? Meze ute se? Biracamo se none se? Ubuzima hano rusaza buri kumwe. Tuvugane ibyungu. Uriya musaza afite ikofi. Yego se. Uriya musaza afite ikofi. Aha ngaha ni aha. Akira. Akira. Umusaza afite amafaranga. 5 Ngo iki? Avuye ku ibinyomoro wallahi. Agifite urufunga kiriya kiba cyarahunitse cyari cyakungurumba amazi. Yari fani sanze icaye ku muhanda wa ruguru. Iki gipeti se kandi kivuye. Cya kirwa nta musaza wa runtu. Akira shari gange bimeze bite sha peti yawe. neza man. Ahubwo sinagomba sinababwiye se mwabintu. Uriya musaza afite ipinda mwabintu. Ahubwo twebwe. Murama. Hano meruka ari akaruri. Sitopo. Sitopo ni ukuri kw'Imana. Shama ndoga Rwabugiri none aha ngaha noneho umuhungu wanjye nimba atari kuri iriya nzu nziza. Ongaye. Sha umunsi noneho ndoga amazi ashyushye. Mwana wanjye we yarakize pe. Mbega imihanda. Umurizo ntari bi. Mbona rusaza rugutegereje amushinze. Ikintu mayi ntabwo twagweza peti. Ubwo ngubwo mwebwe muranyuriza panye. Sibyo? Nta kibazo udafata wangu. Sawa. Ubwo ngubwo rero umva noneho ugenda mushishe sibyo? Mushishe mwe muhagaze turi turuhure haragumya hasi umwe tubagwira sibyo? Tugicakaze ma. Tugicakaze fo. Tugicakaze. Misi ndi kuri takaya. Sinabwiye. Gisaza afite amafaranga. Hano ndameneramo rwose. Uriya mupeti tumuha isezerano ry'uko turi upasururemo umurizo tuze kumurya. Aho si sawa? Ujye muncungira indeta mwabintu. Njyewe nakubwiye ko Rifani yaciye ku muhanda wa ruguru. Nta kibazo rwose. Ni umutekano wiga yanjye. Wallahi. Mwarimu twagiye. Oh no. Nari nibagiwe kubabwira. Uriya mugabo yaje gushaka umuhungu we. Uwo muhungu bamwita nde? Rupango. Akababwire rero. Tugiye kumuyobya tumucucubye turamujyana ubwo ngubwo muri za rogi z'amaniga he mu biraro. Peti tuzabe nkubwire. Ikibazo cya mbere kiravuga kiti uriya musaza neza witegereje neza kikofa ari nayo cyangwa ibya bindi byo. Ari nayo ari gutya. Urabizi. Uzane ibintu byo kwirwa unjyarwa unshaka nkasa nta nikofa ahagaze. Urabizi ko gutanga by'imikino. Njyewe mutuje ndi seriye. Wowe genda umugende ugiye twahurira kwa. Umugero. Mbari twumva tumapuzi neza ubugu. Usane ibintu by'uburofa. Wowe cyane cyane wowe isura nk'iyo ngiyo. Usane by'ubudage hano. Ugiye kugenda. Uriya musaza atazakuzana ngo ni umusaza ngangana na so. Ibintu byo nakubonye ukuntu kwiriwe nahita nkujomba urumva. Nsobanutse amagambo menshi. Reka amagambo menshi ahubwo tujya hura mupeta tubwira ibintu by'amagambo menshi nta nubwo binakenewe muri aka kazi. Turaca tugenda. Tunyure kujya duhura mupeta tubwiye ko wagiye kureba uriya musaza. Reka none natwe dusubire inyuma duhure na wa mupeta ahandi dufata. Ambwira ko uvuye Buganda bataye ubutinde. Ekeze nda noneho. Waje se mwana? None se meze bite? Meze neza. Ko watinze wose? Na ariko ndabona ufite ibintu by'amarangi y'umutuku. Ni iki se kandi? Bireke humura nta kibazo. Nta kibazo. Bari abahungu bawe se? Ubona ari abasirimura? Nase kuri kunuka hano ka. Sigaho ariko nuka se. Nyine hari ukuntu nyine ariko nta kibazo nta kibazo. Rero impamvu nari mvuye gusuhuza bari abahungu. Yego. Baza aho umwana wawe ari. Mbega amahirwe gitari w'amahanga we. Mbega Ya. Yacitseho kanyagwa. Zinuze za. Nibaze babanyobore ndabagurira akantu rwose. Mbega buriya agiye afite amafaranga. Nshya nagushaka amasa mu cyaro. Dore ngaho ariyo rwo. Nibaze banyobore. Bana ba. Saza. Muraho neza. Muraco musa. Wingonyoza. Komera muzehe. Iki man. Ikimeze bite se? Nimeze bite? Urabona mungana n'umuhungu wanjye. Byanze bikunze mwa n'abasirimu rwose. Cyane. Abamuzi pe. Urabibona nawe rwose. Yitwa Rupango. Uramuzi? Rupango. Turamuzi cyane. Turamuzi rwose. Uyu mwana arambwiye ngo muraziranye mungezeho rwose. Urashaka Rupango? Ndabagurira. Tugenda. Ngwino tugende di. Oh my God. Yewe. Ni amahoro rwose. Rwose dore. Ko musigaye se mwana bana wageze? Rwose nta kibazo, nta kibazo. Ahageze. Turasa n'abahageze, wagize se wahageze rwose muzehe. Ahangaha. Aha rwose ni hafi hari imbere. Ewe.